ubwiza ukuri njewe niyo niyo nshatse nko gutereta umukobwa n'urugero nshatse gutereta umukobwa nta n'uguma mfite n'ikibazo cyo guterwa indobo urumva nago ni namenye umunsi nzagaruka ariko nzagaruka vuba bishoboka kandi bizaba binzanye bizaba ari byiza cyane usango utubwiye ko mwahuye kenshi nyuma yabiriye kuba mwarahuye turabizi bwo mwapangaga gahunda kuko uramukunda urumva ntabwo tuzi rero feedback icyavuyemo ni igiki mbo suru umunyamerika mwanzima nibyo banumva ngo muba straight sire muri private yes narayikoze nubundi nibyo nago nabihakana narayikoze ni nabyo numvaga byari kuba ari byiza tu X Large TV reka twizere ko umeze fresh kabisa nje nituma ebra nkuko bisanzwe dukore subscribe comment like na share hanyuma nkuko bisanzwe twebwe tugira gutya tukagira gutya ubundi tukaganira n'abantu bamwe na bamwe hano hanze muri iyi industry tukareba ikintu byifashe nkuzaniye mucoma mucomani uyu nguyu akaba ari umuhanzi nyarwanda umuhanyarwanda ubikora cyane hirya no hino ndetse akaba anabarizwa muri Amerika ariko kuri ubu ngubu ari mu Rwanda gusa dufite amakuru ko agiye gusubira muri Amerika araza kuza kubitubwiraho amazi iminsi Rubavu ari muri za business aragenda muri ajya muri Amerika agayoragura amadolari ubundi agahita azaga akiteza imbere akaza kanatubwira uburyo ki we gikorera imirimo iraho ngaho yoroshye n'ibindi ngibyo ngiye byose tutagenda tubiganira mucoma mucomani yo yo ikaze nizera kumeze fresh kabisa salama salama urakoze ku irindi jambo cyangwa umwanya kuri X Large TV ya man hanyuma umeze fresh ariko meze fresh kabisa ndashimye imana Rubavu bite Rubavu ndakibazo abantu bameze neza ndanabasuhuje abantu ba Rubavu wangu hanyuma mucoma amakuru si bimeze gute turikumva ngo ugiye kugenda mane ngiye kugenda kakanya ubwo buriya nukuvuga ngo zite turangiza vuba bishoboka ubundi ndege tujye kuyurira mane so mbere yo kugenda wenda uraza kuza kudubwira byinshi bitandukanye kubyanye n'urugendo rwawe no kugenda n'ibiki byose bitandukanye ariko mbere yuko ugenda hari ikibazo kimwe cy'amatsiko dufite n'abantu benshi badutumye cy'amatsiko pe ikibazo cy'amatsiko abantu bagiye batubaza baratubaza ati se bimeze gute bihagaze gute mucoma kugeza kuri ubu ngubu twabonye ukorera surprise Clarisse Karasira byarangiye gute turashaka tumenye progress turashaka tumenye se waragiye wateye ivi waragiye warasabye baguhaye umugeni wabafashe irembo ugiye gushaka inkwano musako bambujije kubivugaho mana ibyo byo ubwo rero ni iki kintu actually urebye cyane cyane banadutumye abantu bakurikirana X Large TV batubwiye bati barashaka kumva bimeze kute process progress igeze kandi waji unagaragaza rega n'amasantima yawe n'amaranga mutima kuri Clarisse uvuga ko aseka neza uvuga iki mbese waramukunze kabisa bigaragarira buri muntu wese so utatubeshye wenda icyo actually urebye nicyo kintu kirenze ibindi indirimbo zo urazisohora ufite indirimbo yitwa ngo ni gucombaga barazizi kuri za YouTube ufite yitwa Bobu izo wena nako turi burebe indirimbo cyane turashaka kumenya hagati yawe na Clarisse nyuma y'iriya surprise Mane twe turashaka kureba indirimbo cyane mane turashaka kuvuga ku ndirimbo cyane naho iby'urukundo byo iby'urukundo na mayobera mane nkuko babivuze kandi buri urukundo iyo rigiye muri media cyane ntago biba ari byiza cyane ari ikintu kimuri kwirengagiza uri kwirengagiza ko surprise wayikoreye muri media Yes narayikoze muri private Yes narayikoze nubundi byo nago nabihakana narayikoze ni nabyo numvaga byari kuba ari byiza tu icyo giye kuko ari opportunity nari mbonye kubonana nawe ubonye opportunity rero yo kubwira abafana bawe n'abafana ba Clarisse Karasira niba mushobora kuba mugiye kuba mu bumuntu umwe mbo sindi bubivugeho cyane ibyo bintu ariko icyo navuga njye na Clarisse turi inshuti urumva twarabonanye ubwa mbere tubonana n'ubwa kabiri nubundi tuzagenda tubonana urabyumva nyuma y'iriya surprise wakomeje kubonana urabyumva so tuzanagenda tuvugana so reka turindire imana nibihe umugisha ni fresh ariko nago twakwirirwa tubongera kubivuga muri media ibintu byahe n'ibyahe ubu ngubu nago bavuga ngo nawe mwakwiyongera kubivuga kuko nabwo mwigeze muvuga muri media icyo dukeneye wowe erega buriya kenshi erega at the end of the day niba ari ibintu bihari bizamenyekana kandi usibye no kuvuga wenda dutegereza umugisha w'Imana ubutegereje nuko nako ubusaba ko nabafana nabo baguha umugisha bagusengera nabo barabakunda babasengera babiha umugisha
kuvuga gusa ngo utubwiye ko mwahuye kenshi nyuma yabiriye kuba mwarahuye turabizi ubwo mwapangaga gahunda kuko uramukunda urumva ntabwo tuzi rero feedback icyavuyemo n'igiki mbo suru mu America mwanze nibyo banumva ngo mu ba straight sinzi mpamvu okay nyine nibyo gusa hari igihe usanga kuyu bivuzeho cyane bibangamira mugenzi wawe urumva ubona biri kushaka kubangamira mugenzi wawe bikaba ngombwa ko mugomba kubigira private kandi buriya nibyo niko bivuze nibyo urukundo surumva hari cyari kirenze kiriya se kuba abantu bazi ko mukunda kandi zikona warankunda urabyumva ako kantu n'ese bwari kidushaka kirenze icyo gicyo turi inshuti erega umenye ko mukuze nibyo murakuze rego rago numva ko mujye gukundana bya bindi bya secondaire se oya nibyo mvuze tupfe kubigira entre parenthèses ikizavamo muzakibona byanze bikunze ikizavamo muzakibona nigite navamo ubwo nabwo muzabibona tu turimanganya cyane utubwiye ko umukunda kandi nawe agukunda utubwiye ko muhuye kenshi turategereza ikizavamo ryari amata yabyaye amavuta ibyo ngibyo amata yabyaye amavuta oya nago nabivuga muri ubwo buryo mbo reka ngo exclusive none kubera ko wabimaze cyane mbo uribuka igihe no kuvuga ngo igihe tubonana hashize nk'ibyumweru nk'abingahera nk'abitatu nari subwo watereta umukobwa muzima wa mutereta mu byumweru bitatu ukabubonye nani igisubizo ako kanya no kuvuga ngo tubivuge gutya natanze application iri hariya ubwo nyine ibisubizo bizavamo tuzabibona wabyumvishe kubona bya bindi warateretse barakubwira ngo buretse nanjye ngende byigeho ndacyatereta n'aka kanya urabyumva ndacyatereta none se byibura iyo umuntu atereta apara ukuntu areba akavuga ati bino bintu bifite injyana ubona bifite injyana sha ndashima imana turavugana bishoboka so reka tupfe kubirindira tu reka tubirindire cyangwa baragukatiye ko numva n'ubuntu cyangwa kubivuga wowe tubwire reka none se hari igisebo kirimo kuvuga ngo njyewe namupropoje urukundo ndangatira sha njyewe reka nanakubwiza ukuri njyewe niyo nshatse nko gutereta umukobwa n'urugero nshatse gutereta umukobwa nta n'uguma mfite n'ikibazo cyo guterwa indobo urumva kuko ndi umusore kandi ndi umusore mwiza byanze bikunze sibyo muzima ufite discipline ukunda imana nziko ni umwe yakwanga wabona nabona undi nuwa gatatu wari wese so no kuvuga ndi yamina ku giti cyanjye ndikunda cyane kwanza kurusha yuko umuntu yankunda so ni umuntu yama indobo nta kibazo no kuvuga ngo habarimo ibintu bibiri bigiye gutereta harimo gukundwa no kwangwa kandi burya kenshi bakwanga hari impamvu runaka bitewe se yuko afite undi n'urugero ariko tubuze umusore nkanjye mana umukobwa yaba ari ku yabanyanganyangira iki nta yindi reason isanzwe ni ukuvuga ngo tukereka nsanze nyine hari abantu batanze application tu so inshallah reka turindire utanga application se cyangwa utanga proposal wigeze wumva harimo amananiza se ngo wapinga ubundi wagutanze cyangwa barayakiriye mbo umukobwa ubundi umukobwa muzima agomba kuzana mama nanisa siko bimeze simeze nawe ujya guterita iwawe ntihaje mama nanisa mani manibu akabanza so amananiza ni aya ngaya yo kubwira ngo utegereje ibyumweru bitatu yaracyarabaregereza iburetse mbo ibintu nk'ibyo se twahuye iburetse tuzabonana undi munsi se cyangwa ibintu imana ibyo tu nawe ase ubundi wawe we ntibyabanje kukugora manibu ntibyakugoye imana ariko urumva njyewe muri iyo myaka ntago ari bya bindi byakagombye kuba byaragiye muri media ntago nigeze mukorera proposal kuri media nk'ukuntu wayikorere kuri media surprise kuri media urareba wowe buriya twari tuzi ko ari ibintu biri express ari ibintu bigiye kuba automatique kuko byanze bikunze wabanje kubivuga mbere yuko unakora iriya surprise yabonaga amavideo yawe uvuga ati ndagukunda Clarisse aseka neza ariko se ubundi uko wabonaga Clarisse wenda ku mavideo utaraza muri Kigali n'ibiki muhuye face to face niko wasanze ameze mbo nasanze avuga anarushijeho navuga ko nasanze anarushijeho mbo no kuvuga ni mwiza
nasanze ari numuntu mwiza tu nago ndi bubivuga ari abantu bavuga ngo iyo babonye umuntu amafoto ngo nyuma bakamubona ngo wenda wasanze Clarisse ari uriya ka perfect mbo nasanze ahubwo narenze kuri ko namutekerezaga nasanze ari numuntu ukunda abantu usibye nanjye kuba nankunda ziko nakunda nabandi bantu so urumva rero no mwana mwiza cyane okay mwana mwiza so nubwo ngo abafana banyu mwembi baba wenda wanze kutubwira udini ukuntu gahunda zimeze ariko ugiye muri Amerika ugiye gusubira muri Amerika uzagaruka ryari mbo nago ninamenye umunsi nzagaruka ariko nzagaruka vuba bishoboka kandi bizaba binzanye bizaba ari byiza cyane eh wangu ugiye gushaka yubukwe no comment tubira no comment tubira bazu bwenge babumvishe abiza babumbi rwango ubuze management irakuze management bogeye nago najya mu bintu bya management urukundo n'urukundo rw'abantu babiri ibindi bindi byose biranakazi harimo akazi hari nibindi biri inyuma y'akazi okay ubundi ikintu ukunda urabona wowe uramukunda Clarisse Karasira wenda nuko yakubujije no kubivuga mu itangaza makuru ariko nk'akantu kagato mukunda kumukubita nakahe birumva rabantu urumuhanzi uraririmba turabizi n'imitoma murayihanga ubura nk'akantu kagato mukunda kumutera sometimes mbo bagende bumva indirimbo yitwa ibihe byose ni nshasha se aya imaze iminsi ariko ni audio tu hari imitoma myinshi iyo audio yasohotse mbere yuko menyana na Clarisse oya ninyuma ni mbere ni uya nari muzi bisanzwe ahubwo bisa nka byagende mu gihe kimwe bisa nka exe uri muri Amerika wigeze umuchatinga cyangwa se tugira hano mutarabonana bapi nago nafite nimero ye kandi nangaga no kumwe nangaga no kumwe no kumwandikira kuri inbox Instagram nago mbikunda cyane kubera ko manzi ko hari abantu benshi bamwandikira kugira ngo uzabone rero message y'umuntu runaka babigoye tungi cyo nashakaga shaka kumubona mu buryo bwiza tu bwanje buri professional kumugiye cyiza mu gihe cyanyacyo abanzi urumva ubundi byo byari byiza naho buriya kutwirirwa njya kumushakisha mbere ni introducing ibintu byari bimana byari gusona nabi byari kuzana ariko no kuri surprise wakoze kuri video ku muntu warebye Clarisse mu maso wabonye ko bimuderange byari ukuntu naka bimuderange nyuma yaho nyuma ya kamera nabwo yigeze yakurakarira avuga ati nago mbikunze uburyo cyubikoze cyangwa yarakubwiye ati ndabikunze ibintu nk'ibyo ngebyo kurabizi ari behind the scene mbo nago ndi bumuvugire icyo kibazo byaba ari byiza ko rewe wakimwibarize oya nyine ariko ari ukuntu ureba umuntu nk'umuntu ukunda undi uzi ukuntu ya appearing face iwe expressions za face iwe urazibona ukimara gukora iriya surprise kuko byaratunguranye kabisa wabonye kuri face yagize ama emotions ama sentiments yumva arishimye cyangwa byaramukomplete mbo njewe nabonye byaramushimishije ariko icyo kibazo byaba byiza ko rewe uzakimwibarize niwe wabikubwira neza ariko kuri pare yanjye byari cyane mwabonye ko twanifotoranyije se amafoto yaraje hari nandi ntanashize no hanze ahadi hari nayandi muhunda noneho natangaza makuru utarashyira hanze hari nandi fite uwo munsi tu nayo nshatse nzayashyira hanze buhoro ariko nyine nayo urukundo ni meza ntabwo ari byo ntabwo ari ya mafoto y'urukundo nyine ni amafoto tubigaragaza nyine mwicaye musangira byari fresh tu ntari bikabisa kugira pari yanjye nubwo ngo icya mbere cyo abantu bari bakeneye kumenya ni icyo ngicyo wenda ibindi bitandukanye tuzanaganira na Clarisse Karasira nkuko umaze kubitubwira nawe adutangarize byinshi kubyanye n'urukundo rwanyu kabisa hanyuma ikindi noneho tugaruka inyuma ari wagiye utangaza ko tuzasubira muri Amerika uje kuba mu Rwanda ibijyanye n'ubukwe bikubisemo uyituvuga ati kama mbaya nsubiye gushaka y'ubukwe mbo naga nibyo ubukwe ibyo ubukwe niho uri kubyizaniramo mbo nabonye kandi kazi keza hariya banshaka kandi mbona keza cyane ku buryo nshobora kugaruka no biliyoneri mucomani kabisa so nibyo mvuze ati nikiraka gitware gizatwara iminsi mikeya cyane so ngiye kubanza nkikore hanyuma kugaruka mitengaruka
twongere twikorera akazi nk'ubusanzwe dushake ubuzima nk'ibisanzwe imana idushake ibintu byose tu none se kuba ugiye kugenda ukaba ugiye kujya kure wari waratangiye undi mushinga w'urukundo kandi urukundo bavuga ko umuntu arubagarira arubagarira akaruba hafi akarubese byose ntago bizagira gutya bikafekta urukundo usanga urukundo wenda rutangiye gusubira inyuma kandi urumva urukundo ruriya ruhari ni dream wagize igihe kinini cyane wamutekeje igihe kinini wamutwa uvuga aka kazi nawe ashobora kuba kagiye gutuma urukundo rwawe rusinzira mbo biterwa n'umuntu kugitike nayo ngiye nabo nizera ku rukundo rwa distance ari rubi rwa rugoye ariko byose ndumva nta kibazo ari umuntu wagukunze ndumva mwakwihanganirana mugakomezanya ubwo nyine imana yazabafasha ko muhura mukazahura mwabana bikaba ari fresh so ni gutyo nje nabivuga ariko sindi kuvuga Clarisse nge ndi kubivuga muri sansi muri rusange nk'ibyo ngibyo ya man okay hanyuma none se mucoma umuntu kenshi na kenshi akibaza ati se ubu ngubu uragiye uravuze ngo ni igihe gito uzabwa ngo ni igihe kingana nk'imyaka ingahe cyangwa ameza ngahe nk'amezi ituma keya cyane amezi uzayitugaruka zaitangaruka ubu project zawe ziri hanze biziga iri hanze ni Bob ariko indirimbo zawe nyinshi nka Bob nako wayikoreye video mbo nako nikoreye video ndi gushaka ngo nzayikorere video hanze nshiremo location zitandukanye noneho mbo gutyo tu kereka ni hagira igihinduka nabwo nzabwo muzabibona tu ariko nicyo kifuzo cyanjye mfite n'izindi project mfite njanye audio cyangwa se nzakorerayo so bizaza tu ibyiza biri imbere cyane byonshi byinshi hanyuma duwe wo kapera kwanza kuri Bob hey Bob mucho banyita mucho banyita mucoma bobu ndi kubona bobu ubanza yaje bobu ubanza yaje bobu inde bomarire bomarire ya man iyo ndirimbo igamije iki mbo ubundi rere kankubwire bado harakantu harakano bantu nshaka ko bashobora kumenyaho cyane mani twanyuze muri stress nyinshi ari njyewe nabaye muri stress nyinshi z'ubuzima ubwo gwasuringa hari nabantu bari hano hanze bafite ama stress menshi cyane urumva mani n'ukuvuga ngo nge ndi hano mani sindi hano gusa kuza kuririmba gusa ngo nigishe message ahubwo njyewe ndi hano gushakira ibyishimo abantu kubaha ibyishimo nukuvuga ngo indirimbo nkiriya hari umuntu yumva agataseka akumva biramushimishije by the way ndasaba abantu mana abantu twaririmbye indirimbo nyinshi z'urukundo ndagira ngo naranaziririmbye nyinshi hari n'abandi baziririmba mana ikintu gihari ubu ngubu muri iyi si ntabwo dugishaka stress abantu biririmbira ibintu biri funny bishimishije mana ni bw'ubuzima tu ni bw'ubuzima kabisa so ngende umuntu ikintu cyose nifuza kuzajya nkora muri imisi ni ikintu cyo gushimisha abantu cyangwa bagaseka urabona nka kakantu kanje kitwa ngo mbe mucoma hi nikisi zamba puro ziriye ngo nzinyeho urumva mani aka ntaka niyo umuntu akumvishe ahita aseka so mani ndi hano guha abantu ibyishimo kandi please mujye mubifata museke mwishime nuko ntari n'umukomedi by the way nari kuzajyana n'abasetsa cyane kurushaho alright nuko nguko bimeze urumva byinshi actually icyo twashakaga cyane ni kubijyanye n'ururavu rwawe na Clarisse Kansera wadusobanuriye ntakutagize Petro gushimira cyane ndumva igisigaye nuko tukubwira wayankuyemo menshi cyane ugira urugendo rwiza me wanese alright nuko nguko reka tukubwire tuti ugira urugendo rwiza ah man mbaze man kuri twatubaza man twawe urajaga twatubaza man numve niba mu mutwe ameze fresh second president uheruka wa America ninde ni Barack Obama yabanjirijwe nande na Bush Bush akurikirwa nande Bush na Clinton. Clinton akurikirwa nande? Musa nago aho ngaho na handi. Urabeshye nago Bush yakurikiwe na Clinton. Bush uwamukurikiye. Nakubajije ni president uheruka wa America ninde? Ni uheruka ubu ngubu. Uraka kanya uheruka wa America ninde? Uheruka buriya guheruka mu Kinyarwanda ni kiza buriya ni nko kuvuga gute mane. Uherekwa nuriho cyangwa uwasimbuwe mane.
ndacaga kumenya icyo kintu rago njye nkisobanukirwa neza uheruka ako mbere warusubije none wasubije ibyo utari nyine na ibyo nanjye ndi gushaka kumenya niba ndi shuwa ijana ku ijana kuko ndabizi and nibi bari ari byo gusesa Trump ni Obama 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 yasimbuwe nande mbondagira ni yasimbuye yasimbuwe nande eh yasimbuwe nande na Trump na Trump hanyuma se Obama ya yasimbuwe na yasimbuye nde yasimbuye Bush Bush se we yakurikiwe nande yakurikiwe na Obama Eva utwo tubazo ni triki kabisa utwo ni triki nuko ngukomeza hanyuma rero nugera yuzano dusuriza abanyarwanda bose bari yubabwira ati turabakunda cyane tunawapenda amasukari kabisa kabisa abantu bari asemane karabafana turabakunda cyane baradushyigikira ibintu byose badukora usibye n'abari muri Amerika abari muri Aziya abari muri Europe abari muri Afrika bose abari muri Australia n'ahandi hose ku isi eba turabakunda cyane mucoma nguyu yaragiye ubwo comments nyinshi mwifuriza urugendo rwiza ariko izi mwifuriza kuzarwubakana n'umukunzi na mupenzi wake sukari cyane Clarisse Karasira ako Clarisse Karasira no mustari ubu ngubeje bone nakubitana n'undi muntu ufite swaga ufite imitoma yakuye Dubai mishasha kontineri waragiye iriya waragiye gupagasa buse mbabwo nagaza baro wanje tu buri amana ibintu byisi ni danje habari cyawe birushora gushakisha ibintu ugasanga nanu gari ibyawe tu ibyo bintu byose tuba tubi ariko byari kunzu giye kugenda mwaraganiriye ari ibintu kabisa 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 naga kanya twari kumuhamagara aho gutuka kuri kamera kamubaza Clarisse Karasira ati bite byawe na bye bye tujende bye bye Nari zera tubwira iki kuri mucoma ese koko nibyo reka tubireke da ariko tuzamuhamagara tuganire nawe live za buri muri Amerika uzabona video tuzanagwa na link kabisa asante cyane kabisa safe journey yes asante cyane ndabashimiye niba ari kintu navuze kiri mistake mumbabarire nago ndi perfect aho sio hay ni mucoma mucomani aho sio aka billionaire Eya mana ama AKA meshi cyane kabisa. Nkuko mucyo bamaze kubivuga nyine tuba tuganira nako tuba tugomije ku bless umuntu kubabaza umuntu cyangwa se kuvuga nabi uwo byabangamiye yihangane ntabwo biri nako ari intention yacu kuba twa we are out kabisa.